Kubita, kubita, kubita kuri ka kuri ka. Kandi umugore arataka maze azana amazi. Kubita a, kubita e, kubita yego, kubita a, kubita shibu, kubita a, kubita e. Iyi ndirimbo ifite ubutumwa shitavuye ibintu wadukoreye. Umugore arataka maze azana amazi. Kubita kuri ka. Kubita, kubita. Umugore arataka maze azana amazi. Kubita e, kubita e, kubita e, kubita e, kubita, kubita. Kubita, kubita. Umugore arataka maze azana amazi. Ya posting ya TikTok ndabibonye. Ngo aragitosa ngo azane amazi. Iyo ndirimbo yiyiheshe uyigirira ishyari. Iyo ndirimbo irimo irabikora igize 500,000. Ishyari. Ni ishyari iryo ngiryo. Iryo ni ishyari. Ni ishyari. Iryo ni ishyari. Yego. Ivuga ku bindi. Nari mfite umugore, yego, mutumifu biro 4 ndetse n'igitenge, yego, aca bugufi, yego, arabisonga, yego, arabitosa, yego, arabitosa, yego, aragitosa, yego, aragitosa igitenge, aragitosa ku manywa, aragitosa nijoro, aragitosa. Kubita kuri ka kandi umugore arataka maze azana amazi. Kubita kuri ka kuri ka kandi ni akajerekani, brother. You may kiss your bride. Yeah. Ni akajerekani namubwiraga yakubitagaho kuko uriya mubebi abundi iyo ndirimbo kugira ngo nyikore aragitosa yari umubebi nyine iyo yazaga nko konsura mu rugo kwa kundi yabaga ari nko mu nzu nyine namukoragaho ngasanga umubiri wose uroroshye, mana we, ngasanga yahindutse uruhinja. Nyine nk'umukobwa ufite imyaka nka 22, 23, none njyewe none namanuka gato kwa kundi umanuka gato hahandi na yewe nakoraho, mana we, none ngasanga nyine hatoze. Hahandi yabaga yicaye nyine ku ntebe ngasanga intebe ya se byagenze bite, mpita mvuga nawe uyu mukobwa rero koko aragitoza. Niyo nahise nshyira ngo kubita kuri ka kandi umugore arataka maze azana amazi. Kandi ni ukuvuga ngo ni ibintu ibi ngibi ni nabyo tuba tunashishikariza abantu b'abakobwa bato mwe n'iki, kuko umuntu wese ushyoroshye aryohera umugabo. Yeah.